Ejo bundi nabaye ikiganiro mbaha part1 ivuga uburyo Yohana yagize ibonekerwa ubwo yari ari ku kirwa cy'Ipatimo. Abantu mbona bari kumbwira bati duhereze part bigira vuba faster kandi muri bukantu twagarukiye. Hano twagarukiye Yohana yari atubwiye ati nuko mbona ubumbura igitabo. So twari tugarukiye, reka dukomereza aho ngaho rero. Then I watched as the Lamb opened one of the seals. Ati ndangije mbona wa mwana w'intama afungura ikimenyetso cya mbere muri bya bimenyetso byari bifunze igitabo. Heard one of the four living creatures say with a voice like thunder, ndangije numva kimwe mu bizima bine kimpamagara ndetse kivuga mu ijwi rihuma nk'inkuba. Come, and I looked, and there was a white horse. ndangije ndareba mbona its rider held a bow, and the crown was given to him. And he came out conquering, and this rider conquest. But his picture can be interpreted as both divine justice and a. When he opened the second seal, I heard the second living creature say, "Come." And out came another horse, bright red. Its rider was permitted to take peace from the earth so that people should slay one another, and he was given a great sword. This rider symbolizes war and bloodshed. Opened the third seal. I heard the third living creature say, "Come." I looked, and there before me was a black horse. Its rider was holding a pair of scales in his hand. This rider represents famine and scarcity, with the scales symbolizing the rationing and high cost of basic foodstuff. And the fourth seal, fourth living creature say, "Come." And I looked, and behold, a pale horse. Its rider's name was Death, and Hades followed him. And they were given power over a fourth of the earth to kill with sword, with famine, with pestilence, and by wild beasts of the earth. This rider personifies death in its various forms, followed by the place of the dead. When the fifth seal, I saw under the altar the souls of those who had been slain for the word of God, and for the testimony they had. Cried out with a loud voice, saying, "O long sovereign Lord, holy and true, until you judge and avenge our blood on the earth." Then each of them was given a white robe, and rest a little while longer, until the number of their fellow servants and brothers who were to be killed as they had been was completed. I watched as he opened the sixth seal. There was a great earthquake. The sun turned black like sackcloth made of goat hair. The whole moon turned blood red. And the stars in the sky fell to earth as figs
inyenyeri imanuka iva mu ijuru drop from a yikubita ku isi fig tree when shaken by a strong wind. hanyuma ibiti byose birarimbuka The birimbuwe n'iki birimbuwe no kugwa kw'iyo nyenyeri heavens receded like a scroll being rolled up, and every mountain and island ijuru riraririmba ndetse imisozi yose was buri birwa byose removed from byose birimbuka its place. Then the kings of the earth, the princes, the hanyuma abami bo ku isi generals, the ibikomangoma abajenerali abayobozi bose abakire bose mighty, and everyone else hid in caves and among bose bajya kwisha mu buvumo the rocks of the mountains. munsi y'imisozi mu mabuye yari ari mu misozi mu buvumo babona binjira bajya kwisha mu misozi mu buvumo. They called to the mountains and the rocks, fall on us and hide us from the face bakajya bavuga bati wa musozi we namwe mwa mabuye mwe nimuduhishe of him who sits on the throne muduhishe amaso y'uwo nguwo wicaye ku ntebe y'ubwami and from the wrath of the Lamb. ndetse muduhishe n'uburakari bw'umwana w'intama For the great day of their wrath has come, kubera ko uburakari bwabo bwaje and who can withstand it? kandi nta wabasha kubwihanganira. Byanditse mu byahishuwe 6:12 kugera kuri 14. These reveal the progressive judgment of God upon the earth. ibyo ngibyo byose byagaragazaga uburyo Imana izaciramo abantu The urubanza. riders symbolize war, conquest, famine, and death, Bamarayika hari harimo mbibutse hari harimo urupfu uteza inzara showing how human sin and rebellion bring destruction byose byagaragazaga uburyo abantu bamaze kwigumura bamaze kwigira ukuntu ibyaha basigaye bacumura batitaye ku kintu na kimwe. under the altar, represent hanyuma babandi nabonye bapfuye bajijijwe Yesu Kristo cyangwa se bajijijwe inkuru nziza gospel God's justice and his response to bose icyo bagaragazaga muri iryo yerekwa ryanjye the nta kintu usibye ubutabera persecution of his people. ndetse n'uko Imana izahorera cyangwa se izanyuza ibintu mu buryo ikarenganura abo bose bapfuye bajijijwe ijambo ry'Imana. Seal with its cataclysms hanyuma cya kimenyetso cya gatandatu n'amahano cyari kigushe announces the beginning of the final cyo judgment. cyagaragazaga neza ko aricyo gice cya nyuma cy'ibyahishuwe ndetse aricyo gice cya nyuma cy'imperuka y'ibihe, Highlighting that creation itself will be convulsed before the wrath of God. ndetse yuko ibintu uko byaremwe byose bizahinduka mbere yuko Imana igaruka ku Once isi. again, I was taken in the spirit nyuma naje kongera nsubira mu mwuka kongera ngira ibonekero of future events. nerekwa ibyahazaza hatubiki. Sixth seal, nyuma ya cya kimenyetso cya I gatandatu saw four angels naje kubona abamarayika bane standing at the four corners of the earth, bahagaze mu nguni enye z'isi, inguni enye z'isi, holding back the four winds, bari bafashe imiyaga ine so that no wind w'ikasikasi ikusi simubizi abantu mujya musoma Bibiliya would blow on the earth or the sea kugira ngo atazagira umuyaga uhuha mu isi cyangwa ngo uhuhe mu nyanja or any tree. cyangwa se ngo uhuhe igiti icyo ari cyo cyose. These angels represent the containment of destruction aba bamarayika bane ikintu bagaragazaga until God's servants are sealed. nuko nta kintu na kimwe cyagombaga kwataka isi ngo kigire umuntu cyangiza mu gihe cyose Imana yari kuba itarashyira ikimenyetso ku bantu bayo. Bo bari bahari nk'abarinzi barinzi isi bafashe imiyaga yaza guteza ibibazo mu isi kugeza igihe Imana izashyirira ikimenyetso ku bantu bayo ubundi bakarekura iyo miyaga I ikaza. saw another angel coming up from the east, ndangije mbona marayika aturuka iburasirazuba having the seal of the living God. afite ikimenyetso cy'Imana. He called out in a loud voice to arangije arahamagara mu ijwi riranguruye aravuga ati the four angels, ahamagara ba bamarayika bane do not harm the land or the sea or arababwira ati bagenzi banjye ntimuze kubabaza ubutaka the trees ikiri mu nyanja cyangwa igiti until we put a seal on the foreheads of the servants of our God. paka dushyize ikimenyetso mu ruhanga rw'abakorera Imana yacu. byanditswe mu byahishuwe 7 umutwe wa 7 umurongo wa 2 kugera kwa 6. And I heard the number of those sealed, ndangije numva imibare yabo bose bashyizweho ikimenyetso. 144,000 umubare wabo yari 144 from all the tribes of the children of Israel. baturutse mu bwoko bwose bw'abana ba Isiraheli. Number 144,000 w'ibihumbi 144 represents the completeness of the Jewish believers. ugaragaza neza umubare w'abizera b'abayahudi buzuye, Symbolically whole and perfect. ndetse bigaragaza ko ari intungane kandi bakoze ibintu mu butungane. In protection amid judgment. After this,
I saw a great multitude that no one could count, from every nation, tribe, people and language, standing before the throne and before the Lamb, clothed in white robes and holding palm branches. Mu kinyarwanda njya numva mubyita amashami yapo mubyita amashami ibyo byanditse mu byayishuwe 7:9 kugera ku 10. Multitude represents the redeemed Gentiles. Ibi ngibi byose byagaragazaga cyangwa se umubare wose nari mbonye wagaragazaga abo bose bagandukiye Imana. Universality of the salvation offered by nababonye mbona ko baturutse hirya no hino ku isi bigaragaza ko agakiza k'Imana atari agakiza ko muri Isirayeli gusa ari agakiza gakwira isi yose ndetse bahawe agakiza na Kristo. And I asked the angel, these in white robes, who are they and where did they come from? He said, these are they who have come out of the great tribulation. They have washed their robes and made them white in the blood of the Lamb. Kandi abangaba bamaze gucirwa urubanza amakanzu yabo cyangwa se ibishura byabo babikarabije mu maraso y'umwana w'intama byanditse mu byayishuwe 7:13 kugera ku 14. The white robes symbolize purity and redemption. Ayo makanzu y'umwera agaragaza ubutungane ndetse no kuva mu byaha kwato. Binyuze mu gitambo Yesu Kristo yitanze. Have persevered through tribulation and have received the reward of being in God's presence. Nta kindi cyari kibazanye mu maso y'Imana usibye kuza gufata ibihembo bakoreye. When the Lamb opened the seventh seal, ubwo umwana w'intama yafunguraga there ikimenyetso was cya silence in heaven for about half an hour. Mu ijuru habaye gutuza hafi nk'igice cy'isaha. This solemn silence anticipates the gravity of the judgments to come. I saw 7 angels who stand before God. 7 trumpets were given to them. Another angel came and stood at the altar, holding a golden censer. He was given much incense to add to the prayers of all the saints on the golden altar before the throne. The angel came and stood at the altar, holding a golden censer. Incense to add to the prayers of all the saints on the golden altar before the throne. Yazanye ibimeze nk'umubavu ahagarara imbere yabo amasengesho bari bari gusenga ayongeramo umubavu kugira ngo agere imbere y'Imana. The smoke of the incense umwuka wavaga muri iyo turabyita ngo iki mu kinyarwanda nakabindi niki mwihangane nta kinyarwanda cyabyo gihari mu cece kibazo. Together with the prayers of the saints went up before God. Wari umubavu wajyanaga n'amasengesho yabo batagatifu cyangwa se abapfuye bose bahuye Imana kugira ngo ugere imbere y'Imana. Amasengesho yabo abashe gusubiza of the saints, showing that our petitions are precious before God and directly before his throne. The angel took the censer, filled it with fire from the altar, and hurled it to the earth, and there were peals of thunder, rumblings, flashes of lightning, and an earthquake. Angels prepared to sound their trumpets, signaling the beginning of catastrophic judgments. First angel sounded his trumpet. Hail and fire mixed with blood were thrown down on the earth. A third of the earth was burned up. Trees were burned up, and green grass was burned up. This judgment affects the vegetation. The plagues of Egypt and demonstrating God's power over nature.
ibyo bintu mujye mugenda mubyibuka muza akantu ku angel sounded his trumpet, hanyuma marayika wa kabiri avuza impanda yiwe like a great mountain burning with fire, ikimeze nk'umusozi waka was umuriro thrown into the sea. kishugunywa mu nyanja. A third of the sea became blood. kimwe cya gatatu cy'inyanja gihinduka amaraso, The living creatures in the sea ndetse kimwe cya gatatu cy'ibiremwa byose biba mu nyanja died. byose birapfa. This judgment affects the oceans, hanyuma iki gihano cyagize ingaruka ku highlighting nyanja, large-scale devastation. cyangije byinshi pe. The third angel sounded his trumpet. hanyuma marayika wa gatatu avuza And impanda yiwe, a star fell from heaven, inyenyeri nini kandi iremereye ihanuka mu ijuru burning like a torch. yaka nk'umuriro, It fell on a third of the rivers and on irangije yikubita muri kimwe cya gatatu cy'imigezi the springs of water. ndetse n'amazi yose, cyanduza amazi yose y'isi. Is wormwood. izina ry'iyo nyenyeri bayitaga womuwudu. A third of the waters became wormwood, and many hanyuma kimwe cya gatatu cy'amazi y'isi people died from the nako esadi kimwe cya gatatu cy'isi waters cy'imigezi yose yo mu isi ahinduka amazi because they had been made bitter. Here, the fresh waters become bitter, amazi meza aragiye arandura ahinduka mabi. symbolizing the corruption and contamination of vital sustenance. ibyo bigaragaza yuko ibintu nyine ibiremwa ibijyaha twe dukora bigenda byangiza ibintu byinshi, kandi ibyo tuzabihanirwa. byo mwe mubizi. Fourth angel sounded his trumpet, hanyuma marayika wa kane mubona avuza impanda yiwe, and a third of the sun, a third of the moon, and a third of the stars were struck, hanyuma kimwe cya gatatu cy'inyenyeri cy'ukwezi, kimwe cya gatatu cy'izuba na kimwe cya gatatu so cy'isi that a third of their light was darkened. birakocorana, cyangwa se bisa nkaho bigungana ubundi hacura umwijima. A third of the day was without light, and kimwe cya gatatu cy'umunsi nticyagira urumuri, habaho nta rumuri uruhari. also a third of the night. ikindi kimwe cya gatatu kiba nijoro. This judgment affects the sources of light, creating chaos and darkness on the earth. ibi byo byateje amahano akomeye ku isi. mwibuke ibi byose turi kuganira n'iyerekwa Yohana yagize ubwo yari ari ku kirwa cy'Ipatimo yarahaciriwe n'Abaromani. As I watched, I heard an eagle that was flying in midair call out in a ubwo nari ndimo kureba rero nkomeza nkiri muri iryo yerekwa ryanjye, nibwo naje kubona igisiga kiguruka loud voice, "Woe, woe to the inhabitants of the earth, kigenda kiririmba kiti wo ibituye isi mwese, because of the trumpet blasts about to be sounded by the other three angels." cyavugaga ibyo ngibyo bitewe n'ubwoba cyari gifite kubera impande eshatu za nyuma zari zigiye kuvuga. This woe announcement indicates that the judgments to ayo magambo icyo gisiga cyagendaga kivuga ngo wo come will be even more yari amagambo agaragaza neza ko ibigiye kuza noneho biteye ubwoba kurusha ibyabanje mbere, kurusha inyenyeri yahanutse ikikubita ku isi, kurusha wa musozi wasutswe mu nyanja, inyanja igahinduka amaraso. severe. The fifth angel sounded his trumpet, hanyuma marayika wa gatanu nibwo yavugije impanda yiwe, or a star that had fallen from the sky to the earth. mbona ya nyenyeri yari yaraguye iturutse mu ijuru iza ku isi. Star was given the key to the shaft of the abyss. mbona ihawe urufunguzo rwo gufungura ukuzimu. Opened the abyss. imaze gufungura Smoke ukuzimu rose from it nibwo like hazamutse umuriro, the smoke from a gigantic furnace. umuriro nk'uwo mu itanura rinini cyane. The sun and sky were darkened by the smoke hanyuma ikirere n'izuba byose bihindurwa umukara n'uwo from mwotsi. the abyss. uwo mwotsi wari uturutse mu This kuzimu. fallen star represents an angelic being, iyo nyenyeri yaturutse mu ijuru yagaragaza ikiremwa cyaturutse mu ijuru, Satan, with the power to release demonic gishobora kuba ari na satani, forces. gishobora kuba ari na satani cyahawe imbaraga zo kuyobora ukuzimu. Out of the smoke, muri uwo mwotsi locusts came down upon haturukamo inzige the earth, zirangije zizamuka zerekeza ku isi, out of scorpions of the earth. ndetse izo nzige zazamutse zerekeza ku isi. izo nzige zo twaranaziganireho, uze kureba hejuru kuri YouTube channel uraza kubona ikiganiro kivuga ku biremwa 10 biba muri Bibiliya biteye ubwoba kandi bitigeze bivugwa ahandi hantu hose. izi nzige twaziganiriyeho, They were ati izo nzige zari zimeze nka scorpion cyangwa indyanisha muri zo, told not to harm the grass of the earth, zarahawe itegeko ryo kutagira ikimera cyo ku isi zangiza, any plant or tree, cyangwa se igiti cyangwa se icyatewe cyose, but only those people who did not have the seal of God on their ahubwo zari zarahawe itegeko ryo kugenda zikababaza abo bose badafite ikimenyetso cy'Imana forehead. mu ruhanga rwabo. They were not given power to kill them, ariko nanone ntago zari zarahawe ubushobozi but bwo kubica, to torture them for 5 months. And bwari ubushobozi bwo kubababaza gusa, ku buryo uburibwe bw'izo nzige the agony, umuntu yagombaga They- kurwara amezi 5. sting of a scorpion zari zifite ubumara when nk'ubwa it to scorpion, man. ndetse zimeze nk'abantu, These ziteye nk'abantu. demonic locusts symbolize spiritual judgment and ati izi nzige cyangwa se
izi nzige icyo zigaragaza ni igihano kitangwa n'Imana kandi igihano kibabaza those who reject God. kuri abo bose bihakanye Imana. The locusts looked like horses prepared for battle. ati zasaga nk'amafarasi yiteguye kujya mu rugamba. Heads were something like crowns of gold. imitwe yazo yari imeze nk'amakamba ya zahabu. Faces resembled human faces. Their amasura y'izo nzige yabaga ameze nk'abantu. hair was like women's hair. ndetse n'imisatsi nk'iy'abantu. And their teeth were like lions. zifite amenyo y'imikaka atyaye nk'ay'intare. They had breastplates like breastplates of iron, and the sound of their wings was like the thundering of many horses and zari zifite amababa akubitana akagenda akora urusaku nk'ay'urugo gutonoma kw'intare cyangwa se amafarasi ari gukurura amagare agendera hamwe agiye mu rugamba. emphasizes their terrifying byari biteye ubwoba pe nature. ndetse nabonaga ko zije kurimbura. Have as king over them the angel of the abyss, whose name in Hebrew is Abaddon, and in king over them the angel of rushing into battle. This description emphasizes their terrifying and destructive nature. They have as king over them the angel of the abyss, whose name in Hebrew is Abaddon, and in Greek, Apollyon. Abaddon Apoloni mu Kinyarwanda niko babyita muri Bibiliya niko byanditse handitsemo Apoloni. Apoloni ubundi rishobora kuba ari irindi zina rya Satani. And Apollyon mean destruction and destroyer. Ubundi ubusobanuro bwa Apoloni ni umurimbuzi. Ni umurimbuzi mu Kinyarwanda cyane bisobanuye kurimbura. Purpose of these demonic forces. Ibyo bisobanura neza icyo izo mbaraga zikuzimu cyangwa se izo mbaraga z'imyuka mibi zizaba zije ku isi. The sixth angel sounded his trumpet, marayika wa gatandatu arangije avuza impanda ye. And I heard a voice coming from the four horns of the golden altar that is before God. It said to the sixth angel who had the trumpet, ndangije maze kumva marayika wa gatandatu avuza impanda, numva amajwi ane aturuka mu mahembe ya zahabu yari ari iruhande rw'urutambiro rw'Imana. Release the four angels who are bound at the great river Euphrates. hanyuma iryo jwi riravuga ngo murekure ba bamarayika bane berekeze mu isi. The angels represent destructive forces ndetse abo bamarayika bane bari bagiye koherezwa mu isi nta kintu cyari kibazo gisibye kurimbura kugerana n'uwo munsi. The four angels were released to kill a third of mankind. hanyuma ba bamarayika bane bamaze koherezwa mu isi nta kintu cyari kibazo gisibye kwica kimwe cya gatatu cy'ikiremwa muntu cyari kiri mu isi. Troops was 200 million. ndetse bamanukanye n'abasirikare basaga miliyoni I magana. heard this number clearly. uyu mubare narawiyumviye neza, bari abasirikare basaga miliyoni magana. This army symbolizes a iki gisirikare kingana gutya demonic invasion upon humanity. cyagaragazaga uburyo ikiremwa muntu cyari kigiye kwataka kandi cyagombaga I gutsinda. saw in my vision looked like this. ati mwiyerekwa ryanjye nabonyemo umumarayika ugendera ku ifarasi nk'ingi. Were fiery red, ifarasi ihumeka umuriro. dark blue, and yellow as ifarasi igajutse ihumeka umuriro. sulfur. ndetse yabengeranaga nka sarufa, ubwoko bw'amabuye sirifire murabizi. Heads of lions, and iyo farasi ifite umutwe nk'uw'intare. out of their mouths came fire mu kanwa kayo hasohokamo umuriro and sulfur. A third of mankind was killed by these three plagues. hanyuma abamarayika nako kimwe cya gatatu cy'abantu bari bari ku isi baje kwicwa By n'ibyorezo. fire, the smoke, and the sulfur that came. ndetse bicwa n'umuriro na wa mwuka waturukaga mu kanwa k'iyo farasi. These plagues symbolize divine judgment and destruction. The rest of mankind who were not killed by these plagues hanyuma abari barasigaye batarishwe n'ibyo byorezo n'abo bamarayika n'ibyorezo bazanye did not repent of the work of their hands. They did not stop worshipping demons and ntabwo bigeze barekeraho gusenga amadayimoni no gusenga ibigirwamana. silver, bronze, stone, and ibyo bigirwamana bicuriye mu mashusho muri za bronze, zahabu n'ibiki byose. wood. Idols that cannot see or hear or basenga bya bigirwamana bitavuga, bitabona, bitumva ngo bigende. did they repent of their murders, their magic arts, their sexual immorality, or their bijandika mu busambanyi, gusenga imana z'ibinyoma, ibice byose byari bikwiriye isi. despite the judgments, many continued in their rebellion, showing benshi aho kugira ngo bigire ku byari bimaze kuba bakomeje the kwihumura hearts of their hearts. imitima yabo barayinangira. Judgments reveal the severity of God's judgment and the hardness of the human heart.
ibi bigaragaza ukuntu abantu ari abapfungamutwe badashaka kwiga. demonic locusts and the Nimba haraje zanzige ntibuzumve mounted army akaturuka igisirikare kirimbura underscore ntibacyumve. the reality of both spiritual and physical judgment awaiting Kandi ibyo ngibyo byari igihano cyo mu mwuka no mu bigaragara, kubera ko mbibona neza abarimbuka barimbuka kandi byanyabyo. godly. Yet these judgments also serve as a call to repentance. Nubwo ibyo bimenyetso bya cyangwa se ibyo bihano byari ibihano bihagije kugira ngo abantu bige, siko byagenze, ntago bigeze biga. Attempt by God for humanity to turn back to Ahubwo abantu bakomeje gutera Imana umugongo. continue with my visions on Ni uko dukomeza n'iyerekwa ryanjye this spiritual journey. muri uru rugendo Please rw'umwuka give turimo. this video a like Ndakwinginze iyi video yihereze if like. it's helping you understand Niba ari ikintu iyi video ubona iri kugufasha cyangwa se izindi ziri kuri YouTube channel yitwa Simba Gaheza Official, and the meaning of the book of Revelation. nkaba ndi kugufasha gusobanukirwa ibiri muri iki gitabo cy'ibyahishuwe. With your like and your comment in the Uduhaye iyo like na comment comment will help muri comment box hasi ukatubwira uti ubutanshaka muzaganire kuri ibi bintu, ndumva iyi point ari sawa cyane ko nk'ubutatu ufite content tuzaganiraho ivuga ku isanduku y'isezerano. Isanduku y'isezerano ubundi aka kanya iri hehe, yaje kuburira hehe? Mu isanduku y'isezerano hari harimo iki? Ese Salomo nyuma yuko yubatse urusengero i Yerusalemu, ari narwo rusengero rwa mbere Salomo yubatse, nako tuzajya tubiganira the word and understand what God intended to convey in the ikintu ndi kugusaba no gukora subscribe, share, comment iyi nkuru, ugafata link ukayikopi ukayipestinga ukayoherereza umuntu uzukeneye ubutumwa bwiza kugira ngo because ugendane mu again I was taken in the spirit nanone naje kongera nsubira mu mwuka. Mwibuke iyi nkuru to Yohana receive kutuganira visions of future events. kugira ngo nongere nerekwe ibyo hazaza. This time I saw another mighty angel coming down from heaven Nibwo nabonye undi mumarayika ukomeye amanuka ava mu ijoro aza ku isi, with a rainbow over his head. ndetse ku mutwe hari hariho umukororombya. This was like the sun Isura yari and yabengeranaga nk'izuba it was like ryaka, pillars of fire. ndetse n'ibirenge bye byari bimeze nk'inkingi z'umuriro. Reflects divine majesty and power. Uyu nguyu yagaragazaga neza imbaraga z'Imana no kuba Imana ihari ubwayo iri muri we. The angel had in his hand a little scroll. Mu kiganza cye yari afite mu muzingo, He placed his right foot on the sea arangije ikirenge cye and his agikandagiza mu foot on the nyanja land, cy'ibumoso, and he called icy'iburyo agikandagiza ku butaka. out with a loud voice like Arangije ahamagara n'ijwi riranguruye aravuga, roaring. ryari rimeze nk'intare When he itoroma. called out, the Ubwo yahamagara seven thunders sounded. nibwo numvishije inkuba The zirindwi zikubita. scroll symbolizes a specific revelation from God, Uwo muzingo wari uhagarariye ibyahishuwe n'Imana. while the angel's stance indicates his authority over all creation. Nta kindi byagaragazaga, byose byagaragazaga ko Imana niyo itegeka, niyo iyobora, kandi niyo ibintu byose bishyira ku murongo. And when the seven thunders spoke, I was Ubwo inkuba ya karindwi yavugaga, about to write, but I heard a voice from heaven say, nari ngiye kwandika nibwo numvise ijwi rituruka mu ijuru rivuga ngo, seal up what the seven thunders have said and do not write it down. ryaravugaga ngo umva ibyizi nkuba zirindwi zigiye kuvuga ariko ntubyandike. Ibyo byanditse mu byahishuwe umutwe wa 10 umurongo wa 4. This command reveals that there are divine mysteries that must not yet be revealed to man. Ati ibyo ngibyo rero byangaragarije neza yuko hari ibibera mu ijuru abantu badakwiriye kumenyaho na gatoya, Reminding us of God's sovereignty over knowledge. ibyo bitugaragarize ko Imana ifite ubuhanga burenze ubwacu, ndetse twe nta n'ikintu twanabikoraho n'ikintu na kimwe. Then the angel I had seen standing on the sea raised his Hanyuma mumarayika nari nabonye akandagira mu nyanja, ikirenge kimwe kiri mu nyanja right ikindi kiri ku butaka, heaven and swore by him who lives forever and ever, who created the heavens, the earth, and arangije aravuga ati ndarahirira kuri uwo ngubaho iteka n'iteka, uwaremye ijuru the n'isi sea, ndetse akarema that n'inyanja, there be no more delay, but that in the days when the seventh angel is about to sound his trumpet, ariko akimara kurahira agiye the kuvuza impanda ya mission of karindwi, God would be accomplished, just kubera ko impanda ya karindwi yaramuka ayivugije nibwo byose byari gusa. as he announced to his servants the prophets. Then Ubwo Imana ari kuvuga bayikoreye abahanuzi, the intumwa voice iki that byose. I had heard from heaven spoke to me once more. Nanone numva ijwi rivugira mu ijuru rimbwira ngo, Go, take the scroll that lies open in the hand of the angel rirambwira ngo genda ufate kiriya gitabo kiri mu biganza by'uriya mumarayika who is standing on the sea uriya uhagaze mu and nyanja on the land. ndetse akaba ahagaze no ku butaka. Ibyo byanditse mu byahishuwe umutwe wa 10 umurongo wa 8 kugera ku wa 9. So I went to the angel Ndangije negera and marayika asked him to give me the little scroll. ndamusaba ngo amuhe muzingo, He said to me, arangije arambwira take it and eat it. ngo ufate uwurye, It will turn your stomach sour, but in your mouth it will be as sweet as honey. mu nda yawe
sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda. Mu kanwa kawe uzumva iki gitabo kiryohereye nk'ubuki, ariko kizakubaga mu nda, kizakurya. The little scroll from the angel. Muvana mu biganza bya marayika. It tasted as sweet as honey in my mouth, but wari uryohereye nk'ubuki mu kanwa kanjye, in my stomach. ariko wandiye mu nda. This symbolizes the duality of God's revelation. Ibi ngibi bigaragaza ubudasa mu ibonekerwa ry'Imana. Eve, but bitter in its kwakira ibyo Imana itubwiye tuba twumva ari byiza, fulfillment and judgment. ariko kubyakira bimaze kuba byanyabyo, apana kubivuga gutyo gusa. Tubyumva ku munwa twumva ni ibintu byiza, ariko iyo bigiye kuba bikaba byanyabyo, ntago ari ibintu biba I was bitworoheye. told, you must prophesy again about many people, nanone ndongera numva ijwi rimbwira ngo ugomba kwigisha abantu banjye, nations, languages, and kings. ukigisha amahanga mu ndimi zose ndetse n'abami bose. Byanditse mu byahishuwe umutwe wa 10 umurongo wa 10. Affirms my mission to proclaim divine truths to all nations. Bivuze ngo nari mpawe itegeko risobanutse yuko ukuri kose nagombaga kukumenyesha amahanga. I was given a reed like a measuring rod and was told, go and measure the temple of God and the nari meze nk'uhawe igipimo, altar, bambwira ngo genda upime abari mu nsengero z'Imana hirya no its hino, worshippers, but abasenga, to exclude the inkiko, ibice byose, not ahantu hose. Gende musome mu byahishuwe umurongo wa 11 umutwe wa 11 umurongo wa mbere kugera ku wa kabiri, niho murabisobanukirwa. measuring symbolizes the protection and preservation of the faithful, while the Gentiles represent the persecution of God's people. And I will appoint my 2 witnesses, and they will prophesy for 1,260 days. kandi nahawe barambwira ngo bagiye kumereza abamerekeza babiri bazagendana nanjye iminsi 1250, Clothed in sackcloth. These witnesses are the 2 olive trees and the 2 lampstands. ati ntago nahawe abantu cyangwa se abamarayika byagaragazaga ibiti bibiri bya olive ndetse n'amatabaza abiri. They stand before the Lord of the earth. Byose byari bihagaze imbere y'Imana y'iyi si. The 2 witnesses symbolize the constant presence of God's testimony on earth. Abo ngabo babiri navugaga mpawe cyangwa se ibyo bibiri navugaga mpawe nk'ibiti bibiri bya olive ndetse n'amatara abiri cyangwa se amatabaza abiri. Mu kinyarwanda mu gifaransa mubyita chandelier. Yapa niko mubyita. Presenting the law and the prophets, or the church in its prophetic mission. If anyone tries to harm them, fire comes from their mouths and devours their enemies. ndangije ndabwirwa ngo nihagira ugerageza kubabangamira cyangwa kubababaza umuriro utwika uzava mu kanwa kabo umutwika, must die. They have uzashaka kubamenyera azapfa. power to shut up the sky bari bafite imbaraga zo gufunga ijuru so that it will not rain kugira ngo imvura during the itagwa time they are prophesying. kugera igihe ubutumwa bwabo buzarangirira ku isi. Rero reka ngarukire hano iki kiganiro, tuzahure dukora pariti yacu ya 3. Uyu munsi turebye abamarayika 7 n'ibimenyetso 7 icyo bisobanuye biri muri Bibiliya. Nzaza dukomerezaho n'ikindi kiganiro, nta gutinda mu nzira, niyo gahunda. Sibyo? See you.